Reka twizire mu Rwanda turebe iri kugenda bihavugwa ku munsi wejo njyango hari ingingo ari ingingo ari kugenda bamutegatega bamwe baramutega icyo bita udutero shuma cyase mishibuka mitindi ugezwe rwango igihe cyari cyanditse rwango bamuhaye imikino itatu natayitsinda ari rukano kandi iyo mikino itatu amaekipa ahura nayo azakira Musanze niyo returaza reka tubibwira abantu Musanze yaramutsinze umukino ubanza I Musanze azayakira akurikizaho mukura ihuye baranganyije ikigali 2-2 yego ayigomboye ne kuri comeback ha nibyo ayigomboye eh hanyuma ahita akurikizaho urucaca rwaramurashe rwaramutsinze iyo mikino itatu ngo nate twanjye rero iyo mikino itatu ngo niza decide niba hari ingingo na barwa akaba subwo ni staff technique of course kuko hari ingingo buriya ngo mu masezerano ni yo ihembera staff bamuhemba byose ngo akihembera staff mu masezerano ni kavuga yego ngo ni kavuga rwose amafaranga ngo bashyira kuri konti ye naze eh urumva so ubwo rero mu byukuri kuko ngwe yadirinze contract diringa n'abasista bose na mpamvu nyine bazana ubwo rero hari ingingo Francis amakuru avuga ko ngo bamubwiye bati muri imikino itatu nuta maximize amanota 9 kwisha maneno ye namusabiramo arindwi eh ni azabona mari yo azayabona se kuko azayabona Musanze bazayitsinda niki kitugurika azakinira Kigali se nako nago ubukirike ubwo bazajya bugesera cyangwa bazajya cyangwa imuhanga ni muhanga ariko sinumva se Rayon Sport ariho yakira hare ubwo niho basabye hanyuma bagihuye mukura squad yakinye 40 nga yagutsinda Rayon Sport yiteguye neza yatsinda mukura ngiye niko mbibona yiteguye neza Rayon Sport yatsinda mukura ariko mukura biragoye ako se bivise wayitsinda mbivise biragoye Kiyovu ariko yo noneho na impossible kuri Kiyovu kuri Kiyovu oya ku rucaca kuva yuva gihari kuva yuva gihari yuve se kwahindura amateka ari nyugura 23 akayinjira amanezeza oya vabe yuva gihari anezeza abayobozi yuve yasezeranyije abantu ko agihari ngo nokubanyuza mukisigira bakamanuka bagwa yaciye umurongo yuvi yaciye umurongo ngo ari nzira ngo yajyaga ngicango hejuru mu Kigali si Norvège ni Norvège bara mukisigira bakamanuka bamanuka ka muhanda ngiriya nzira ngo abayobozi batuye muri bya bice bya Rayon Sport ngo dushaka ica hano mwinyuze mu miduha mageragere ijya kuzenguruka ishaka Eh, unyuze mu miduha. Ute butambwana ngende ishako nka. Aha nibuze kunyadoke. Twe tubuze uburemere bw'ino match ya Kiyovu na Rayo. Ho biragoye ko wakwizeza Rayo amanota 3 binagiye nuko imaze imikino hafi 7 idatsinda. Aba Rayo bo bashakira handi. Ya. Ubwo hari ingingo rero akomeje gutegura iyo mikino igeze kuri Kuko nabayobozi hari abamwemera. Hari abashaka ko agenda hari nabavuga bati reka twihangane. Hari amuryamyeho n'abatamuryamyeho. Ubwo rero lige yiraza kuyikomeza mu minsi 14 iri imbere. Tariki ya 22 baba bagarutse. Ubwo hasigaye iminsi 14 uvuye umunsi kugira ngo shampiyona cyo cyame mu mpira w'amaguru mu Rwanda igaruke ubwo ni Rwanda ni Rwanda Premier League cyase ni Primus National League. Eh no mufatanya bikorwa bamwitiriye. Niko bamwitiriye. Ubwo rero no gutegeza tukareba niba byibuze hari icyo ama equipe azaba yiminjiye magafi cyase azaba yakoze kugira ngo gahunda zibashe kugenda neza kwa ujumla. Ubwo reka tunabwire abantu ko witwa Niyonzima Ali yatandukanye na Bumamuru